uyu munsi dutangiye ikiganiro twabwiye ko tuza kwibanda cyane kuri sinema ariko nanone ikorwa cyane n'abakobwa n'abagore ba hano mu Rwanda cyane cyane mu mujyi wa Kigali niyo mpamvu muri TikTok uyu munsi twaganiriye n'umukobwa maze kumenyekana cyane cyane muri sinema hari filime yitwa Inzozi akazi yitwa Samantha hari izo yakoze ariko ari nizo yakiniye abandi ubusanzwe yitwa Ingabire Pascaline twamubaje byinshi cyane kudutangira ku kibazo kimubaza nihe filime yakoze akumva nyine yinjemo agezemo cyane reka twije muri TikTok numunsi hari scene nakinye muri filime yanjye yitwa Inzozi nakinye ndi kwiyunga n'umugabo wanjye nabigize nk'ari ubuzima busanzwe ari nk'aho nagiranye ikibazo n'umugabo wanjye koko uwo munsi numvura wanshimisha cyane yego ni n'umugabo wawe nyawe cyane oya ni muri filime niki kugora iyo uri gukina filime kurira hanyuma kugira ngo urire niki gituma urira cyangwa se niki kizamura amarira iyo uri gukina filime birangora ariko hajya mu buzima bwa muntu ndi gukina nkajya mu gahinda ke no mu mwanya we nkabikurura nkiyambura pasi nyine nkisanga nabigezemo nkarira aka kanya umuntu akubwiye ngo kintu uri gutereta abidukinira yes dukinire biragoye kubivuga sawa uko ndi kukwerekana uko ndi mu mutima ndagukunda fosho iyo mbitekerejeho numva menya nta kintu kinezeza nko kuba ngukunda jeri karabaye ntako kugira ntabwo ari inkuru ishimishije ndakinze bite ngiye gutandukana na Ruremesha wiki uburayabwe bungeze ahantu ndarambiwe mvuye gutanga ikirego mu rukiko kuko aho bingeze ndarambiwe nta kintu na kimwe namukoreye nta na kimwe namukoreye urabizi ariko abagabo we bivuze ngo ikidatsi ngo abagabo ubu nawe urakiri muri babandi batekereza ko abagabo bose ari bamwe nta mugabo muzima ubaho abagabo bose baca inyuma abagore babo umukinnyi wa filime wifuza gukinana nawe ni indi ntawihariye numva nifuza gukinana nawe abenshi baba bahanga nagiye mpura nabo nta muntu wihariye numva mfite inzozi zo gukinana nawe cyane hanyuma se ninde muntu wa filime wenda ufata nk'ikirangirire kuri wowe nta muntu wihariye mbona nk'ikirangirire ahubwo buri wese muri karakta yakinnye iyo mbona ari kwifitinga akaba wa mu karakta ari gukina ari we mubona nk'ikirangirire kuri njye hanyuma haba wenda mu Rwanda cyangwa se hanze bitewe na filime ureba nihe filime ujya ureba ikagutera ishyari bitewe n'uko ikoze ukavuga uti nanjye nifuza gukina muri filime ikoze nk'iyi byangora kuyicagura dushyizemo n'izo hanze ni nyinshi ariko buri filime bafite ikintu nayigiyeho n'ishyari nayigezeho hari iba ifite ishusho ryiza hari iba ifite amango meza ya filime hari iba ifite sound nziza rero byangora gucagura imwe ufashe nk'ebyiri zagusigaye mu mutwe wavuga ko ari izihe byangora kuyibona n'uyu mu director cyangwa se umuyobozi wa filime wifuza kuzakorana nawe uwo mpfana twarakoranye ninde ni Kennedy Mazimaka ni ikihe kibazo wanga kubazwa nta kibazo cyihariye nanga kubazwa kuko nta cyo numva na buri gisubizo hanyuma icyo wishimira kubazwa kurusha ibindi nacyo nta cyihariye numva ibibazo byose ari kimwe ahubwo bitandukanira mu misubirize mu myaka itanu iri imbere wifuza kuzaba urihe nifuza kuzaba ndi mu bantu bakora filime bagize umusaruro ukomeye muri industry ya sinema mu Rwanda nifuza kuzaba naragutse ngeze kure harenze mu Rwanda hanyuma iyo abantu bagiye kukuvuga utariwe wivuga cyangwa se abantu wumva iyo bagiye kukuvuga n'ayo magambo atatu bakunda gukoresha iyo bakuvuga abantu rero buriya bavuga abantu bitandukanye umuntu nzi neza wundi uzi neza udashidikanya amvugaho kubana n'abantu bose guca bugufi no kugira umujinya ni ikihe kintu gikunda kugutera umujinya ntabwo ari ibintu byinshi kuko nta n'ubwo ari ibintu biba kenshi kuko ngerageza kwihangana ariko iyo waje nyine ubukazi
Pasi warakaye agaragazwa n'iki? Biterwa n'umuntu wandakaje. Iyo narakajwe tuvuga nawe uri nk'umuntu tungana nakubwira ngaragazwa no kuguha ukuri. Kuvuye mu ndiba y'umutima wanjye ubundi ngahita nsigara nera. None iyo narakajwe cyangwa nababajwe n'umuntu ntari bubwire tuvuge n'ubashye ndangwa no guceceka nshobora no kumara iminsi myinshi cyane ntavuga. Ntikigerutse gukurakaza. Ubwo ntacyo ndi kwibuka ntabwo ariko simeza kurakara vuba. Guteka, ukunda guteka? Yego. Niki ukunda guteka? Ikintu nteka cyane nzi abantu bakagikunda n'inyama. Yitwa Samantha niko benshi mu muzi mu mafilimi atandukanye ariko azwi no muri filimi yitwa Inzozi nk'uko twabyumvise mu kiganiro n'ibyinshi cyane. Uyu munsi navuga ngo sinema y'abagore cyangwa filime zikinwamo n'abagore turaza kugenda tuzigarukaho cyane kuko mu mibyizi akenshi tugaruka kuri showbiz cyangwa ku myidagaduro haba ari mu muziki, haba ari muri sinema ndetse no mu bindi bitandukanye. Umvise byinshi cyane ariko nabonye ngo ni n'umukobwa ukize cyane. Rwose ni umukobwa witeje imbere. Afite yarubatse abana n'umugabo we ariko rwose ari mu bakobwa bafite amafaranga. Mbese turi kumwita umukobwa ari umudamu. Ni umudamu yego. Mutubare cyane rwose Samantha. Aherutse gukora ubukwe mu minsi yashize ni umudamu birumvikana. Afite ubuhamya ntiyavuga ko bukomeye kuko story ye yabya akiri mutoya aba mu buzima bugoye. Afite imyaka nk'ingahe? Imyaka ntabwo nyibuka neza gusa nzi ko yabyaye akiri umukobwa aba mu buzima bugoye birumvikana aho umukobwa wabyariye mu rugo agerageza ariko akora uko ashoboye bitewe n'uburyo yakundaga gukora filime no kuziyobora ku bw'amahirwe nyine yiteza imbere. Uyu munsi ni director cyangwa se ni umuyobozi wa filime Inzozi ndetse n'Inzozi ubwayo filime niye akina kandi mu mafilime atandukanye urumva ko hari ikintu cyiza nk'umuntu. Inzozi ni filime ica kuri YouTube? Yego ni filime ica kuri YouTube. Nta kintu kiryoshye mbere hari ukuntu abantu bajyaga bavuga bati se nta kina filime igaca hehe ariko uyu munsi waje YouTube ushobora gucishaho filime yawe ushobora gucishaho ikiganiro ariko kikaribwa n'abantu benshi cyane kandi ukishyurwa nawe ukabona amafaranga bitewe n'amaviews ndetse n'uburyo nyine wagiye ukundwa kuri iyo YouTube channel yawe. Ngayo nguko uyu mudamu reka tunamushimire cyane kuba natwe turaza kugaruka cyane kuri sinema cyane cyane ikorwa n'abagore. Waravuze ku kintu cyerekeranye no kubyara ukiri mutoya wo tuza kuganira nawe yabyara umwana muto cyane yabyaye navuga ngo ari uruhinja wa mugani nk'uko nawe abivuga byamugendekeye gute ntuze gucikwa n'ikiganiro mu kanya gato cyane ko tubanze twigiye muri attention.